nyakubahwa minisitiri w'intebe, nyakubahwa minisitiri w'ibikorwa remezo, nyakubahwa minisitiri cabinet affairs, nyakubahwa meya w'umujyi wa Kigali, nyakubahwa mwese duteraniye hano. Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo muri WASAC. Twesheje umuhigo nyakubahwa perezida haciye imyaka 4 yari yatubwiye ati se uruganda nibyo mwakora byonyine. Uyu munsi twabamurikiye ibyo tumaze kugeraho muri imyaka 4. Muri uyu mwanya tugiye gukomezanya na gahunda, harakurikiraho ubuhamya bwa Amiere Senkware, ni diregiteri w'ishuri ryashoboye kubona amazi kubera uyu mushinga. Nyuma yaho turakurikiza ijambo rya nyakubahwa minisitiri w'ibikorwa remezo, aribuze no kutwakira umushyitsi mukuru. Murakoze bwana Amiere Senkware. Yego, murakoze. Nyakubahwa Premier Ministre, banyakubahwa mwese muri hano, nshimishijwe nuko nabonye umwanya wo kugira ngo ngire icyo mvuga. Nitwa Senkware Emile, nkaba ndi umuyobozi w'ikigo cya Groupe Scolaire Dimo Kigali cyitwa APAS. Icyo kigo kiri ku Munyakabanda mu murenge wa Nyarugenge. Twabaga dufite ikibazo gikomeye cyane cy'amazi. Abayobozi benshi bari aha ngaha bakizi ko twakivuganagaho. Ubwo mboneyeho n'umwanya wo kugira ngo mbasaba imbabazi kuko ntatumaga ahari baryama uko amasaha yose bari barayampaye. Nyakubahwa meya, ndanezerewe cyane kubera ko nakiguhamagara nijoro. Ntabwo ari we wenyine, umuyobozi wa WASAC nawe yari yarampaye nimero z'uko nzajya muhamagara ko mfite abanyeshuri 1000 kandi harimo interine. Kuri uwa musozi rero twagiraga ikibazo gikomeye cy'amazi. Ntago mwacyumva kereka harabona hamagaraga cyangwa se n'abansuraga cyangwa n'abandi bazaga. Kuba ufite abakobwa batakarabye ukavuga ngo urayobora, cyangwa ukabagije nk'iki gihe nta mazi ufite, saa sita ugaburira abantu. Ntago wajya mu zindi gahunda zishinzwe z'umuyobozi w'ikigo cy'ishuri kandi nta mazi ahari. Ariko ndabashimira ko mwakoze uko mushoboye mu nzego zose, duhereye ku rwego rukuru rwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika nk'uko yabivugaga. Iyo yazaga nanjye umushinga narawusuraga cyane nkawugira uwanjye. Ndashimira umuyobozi wa hano wari ubwamfataga ati ngwino tujye kureba aho bigeze. Nararariraga mbese, ariko nagira ngo bwose bayobozi mumfashe muntiza amashyi, dushimire abantu bose bagize bakora kugira ngo n'amazi aboneke. Hari umuyobozi nabonye hariya w'ingabo mu karere ka Nyarugenge, mu rwego rwose rw'ingabo, ndagira ngo mbashimire. Ariko mu mwanya mwampaye nagira ngo hari ngusabe nyakubahwa Premier Ministre niba namuhagurutsa, kuko iyo amazi nabaga nayabuze yari yarambwiye ati ujye umuhamagara ingabo zikohereza ikamyo ikazana amazi wacu. Nyakubahwa rwose nagira ngo mbasabe muhaguruke mumbwirire abayobozi bakuru b'ingabo ko ikibazo cyanjye bari barakizigize icyabo. Rwose twabaga hari aha kujya dutuye hejuru nta mazi twagiraga, twaba twayabuze inzego zose kuko zishoboye. Ariko ubu ntatinze mwanya bampaye, ubu nta kibazo cy'amazi dufite. Ikibazo dufite nuko mbyuka nijoro nje gufunga kubera ko amatiyo yenda guturika. Aba rwose shimira ubuyobozi bwose bwakoze uko dushoboye kugira ngo ikibazo cy'amazi nk'abana bazaza gutaha bazasange ari umugani. Ntatinzeho ubu rero nagira ngo mbashimire kandi mbabwira ko ingufu mwakoresheje umusaruro watugezeho twawubonye. Ikindi nuko nasaba abanyamakuru mbona ahangaha kugira ngo bambwire, njya numva radio nkumva ukuntu abantu baza Kanombe abandi bafite ikibazo, je mpita nyumva nkagira icyanjye. Ariko nagira ngo mbahumurize nkuko nanjye ikibazo cyanjye cyakemutse, ndabizeza ko nabo kizakemuka rwose. Bihangane uko umushinga nabonye ukoze ko nawo ukurikiranaga buri munsi rwose, bahumurizwe nanjye nkuko ikibazo cyakemutse. Ndabizeza yuko umujyi wa Kigali n'izindi nzego zose ikibazo cy'amazi mu minsi itaha kizaba umuti nkuko Perezida
kuri kacu yabitwijeje. Natinze rero Imana ibaho umugisha, nibyo nagira ngo mbabwire ko ikibazo cy'amazi nyakubahwa meya ubu iwacu ni igisubizo, nta kibazo cy'amazi dufite rwose, cyarakemutse. Ubu ntabwo uzasaba kubwira ikibazo cy'amazi, zakubwira ibindi bibazo cyangwa se nkubwira ibisubizo. Nyakubahwa umuyobozi wa SAC, ndagushimira ko hari ubwo yabimbwira nkagira ngo iyo umuntu ababaye rero aranarondogora, hari ubwo yabimbwira nkagira ngo ni bya bindi bita igipindi, ihangane, ariko nabisuraga umuyobozi w'umujyi wa Kigali naguhamagaraga nijoro. Ubu ntabwo nzasubira guhamagara, ubu byararangiye, nzaguhamagara tuganira ibindi. Ikibazo cy'amazi iwacu ku musozi wa muri Kigali cyarakemutse, ahasigaye umuntu abikoze wese Imana imuha umugisha. Murakoze cyane Directeur, murakoze. Twizera yuko imbaraga twirirwa tushiramo iyi message izagera hose tubifashijwemo na leta yacu y'ubumwe. Nagira ngo ntumire nyakubahwa minisitiri w'ibikorwa remezo aza tugezeho ijambo, maze aze kudutumira n'umushyitsi mukuru. Murakoze. Prime Minister, Minister of Cabinet Affairs, Your Excellency the Ambassador of the United States, the CEO of Carrigan International, East Africa and Central Asia, development partners here present, WASAC management, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning. Mumbabarire ndabanza kuvuga mu Cyongereza ariko ndaza kugerageza ngira amagambo amwe ndi buvuge y'uyu muhango mu Kinyarwanda. I would like to thank you, Right Honorable Prime Minister, for gracing this inauguration ceremony despite your very busy schedule. Today, with the inauguration of the new Nzove 1 water treatment plant, we are celebrating yet another important achievement in our journey to reach universal access to clean drinking water. The new Nzove 1 water treatment plant has a production capacity of 40,000 cubic meters per day, as earlier mentioned, upgradable to 65,000 cubic meters. Additionally, we are also inaugurating the upgrade of the existing Nzove 2 water treatment plant from 25,000 cubic meters to 40,000 cubic meters per day. We also plan to upgrade Nzove Espina from 25,000 to 40,000 cubic meters per day and make it cheaper to operate once completed. We have discussed this with Carrigan, and this project can take off anytime when we are ready. This will bring the total water production capacity to 145,000 cubic meters for only Nzove catchment once the full upgrade is completed. This production, combined with other sources as well as construction of the flooding infrastructure and distribution network, the issue of water shortage will be fully addressed in the city of Kigali, which currently has a demand of 143,000 cubic meters. Right Honorable Prime Minister, distinguished ladies and gentlemen, the facilities we are inaugurating today were constructed by Carrigan International, East Africa and Central Asia, with the highest level of efficiency, professionalism, and the state-of-the-art modern technologies, as you have all witnessed. It was financed by the government of Rwanda at an estimated cost of 40,273,301 US dollars, including the forwarding. It includes the forwarding infrastructure to the Mochigari and the Rebero reservoirs. Right, Honorable Prime Minister, ladies and gentlemen, to fully address the issues of water supply shortage, the government of Rwanda has secured funds from the African Development Bank and other development partners to implement a number of projects, including the upgrading, rehabilitation, and extension of Kigali water supply network of 568 kilometers by the African Development Bank,
which will be completed by December 2020. And it will strengthen water supply in areas including Kabeza, Samuduha, Busanza, Kanombe, and other areas. It also includes the construction of Zove Nore forwarding infrastructure, which will evacuate 70,000 cubic meters, expected to be completed in September 2021 under the support of the Japanese government. By evacuating another 70,000 cubic meters, meaning that from this place alone, we'll be evacuating 150,000 cubic meters just from this catchment alone. It also includes the construction of the 40,000 cubic meters from Kanzenze, the Metito project, water treatment plant, which is under the PPP framework to supply the city of Kigali and parts of Bugesera district, that is expected to be commissioned next year in June. We'll be getting 30,000 cubic meters that will be coming from Kanzenze, and the 10,000 cubic meters will be going to Bugesera. In the rural areas, the government secured funds from ADB to construct water supply projects that include, among others, the rehabilitation and expansion of the Hira water treatment plant that will add another 15,000 cubic meters to the existing water, supplying mainly the Rubavu sector. It also includes the rehabilitation and expansion of the distribution networks of all the 6 secondary cities with a total of 1,112 kilometers. It includes the Moya water treatment plant of 3,000 cubic meters per day that will supply these areas. Ngoma treatment plant of 12,000 cubic meters per day that will serve Nyagatare. Muhazi water treatment plant of 10,000 cubic meters per day that will serve Gatsibo and Kayonza districts. Sache water treatment plant of 6,000 cubic meters that will serve Ngoma district. Kagaga water treatment plant of 9,000 cubic meters that will serve Muhanga and Kamonyi districts. Usogwe water treatment plant of 12,000 cubic meters per day that will serve Ruhango and Nyanza. Mushogoro water treatment plant of 7,000 cubic meters per day that will serve Karongi and Busiro district. All the projects will be completed at different phases, but the final one will be completed in 2022. In addition to this financing, there is also a study underway, which is the National Water Supply Master Plan, supported by the Africa Development Bank, that is expected to be completed in October this year. This will give a whole picture of the water, their sources, and what we need to do in terms of investment. Furthermore, detailed work, water supply master plan for the city of Kigali up to 2050 is already underway with the support of the Japan Technical Corporation, which will be completed next year, which will give us an idea on how much we need to invest in infrastructure and also the sources of production of water up to the year 2050. Right Honorable Prime Minister, distinguished ladies and gentlemen, I wish to conclude my remarks by thanking our development partners in water sector and encouraging more partnership going forward. I thank you very much for your kind attention. Mu Kinyarwanda nagira ngo ngire amagambo make mvuga ko umushinga twatashye w'amazi wa Nzove ya mbere ari amazi aduha metero cube igera ku 40,000, ariko noneho hakaba n'andi nayo twongeye ku mushinga wa mbere. Umushinga wa mbere washyizwe ahagaragara na nyakubahwa perezida wa repubulika yari cubic meters 25,000, nayo yarongerewe yageze ku 40,000. Hanyuma noneho uyu mushinga icyo twavuga ahangaha nk'uko twabigaragaje muri aka gace gusa konyine afite capacity yuko gashobora kuzamura amazi yose agera kuri cubic meters 150. ubwo yivuga ahangaha 40,000 ibyo twatashye uyu munsi bishobora kuzamurwa bikagera kuri 65. hakaba noneho n'ibyanzove ya kabiri nanone bigera kuri cubic meters 40,000, akongera n'ibya Espina 25,000. byose rero bikagera kuri 145. bigaragara ko ahangaha rwose ari nk'umuko y'amazi menshi ahagije azadufasha kugira ngo guteza imbere uyu mujyi wacu.
uyu mushinga rero washyizwe mu bikorwa na kampani iyo tuzi Carrigan, Carrigan International East Africa and Central Asia, akaba yari ku kiguzi kigera kuri miliyoni zirenga miliyoni 40 z'amadolari y'amanyamerika, ayo leta y'u Rwanda yishyuye kugira ngo uyu mushinga ushobore kuba yashyirwa mu bikorwa. Uyu mushinga rero uradufasha cyane kuko gukemura ibibazo bijyanye n'amazi, ariko kandi kubona amazi ni kimwe, ariko ikindi kibazo gikomeye cyane nicyo no kugira ngo turebe ko ziriya pumps for infrastructure hamwe na iyo bita networks, kugira ngo amazi ashobore kuhagera ku baturage uko umubare wagiye wiyongerwa munini cyane, kugira ngo nazo zikorwe. Izo rero zikorwa mu mushinga uwo dufatanya na banki nyafurika itsura amajyambere, Africa Development Bank, ari nayo duhaye amafaranga yo kugira ngo turebe ko iyo network na forwarding infrastructure zishobora kuba zakorwa zigera ku birometero 568. Ubu ngubu zirimo zikorwa mu bice bya Kabeza, Samuduha, Busanza, Kanombe ndetse n'ahandi. Ibi kandi tukaba twarahawe n'inkunga y'Abajapani kugira ngo twongere uburyo aya matiyo ava hano ajya muri Ntora, kugira ngo twongereho cubic meters zigera ku 70. Iyi ku nkunga y'Abajapani, uwo mushinga nawe ukaba utangira nawe uzarangira utwongereraho andi mazi ashobora kuba yava hano akajya hariya kuri Ntora, nanone asapuraya mu mujyi wa Kigali. Ikindi twavuga ni uko harandi mazi kuri ya mushinga wita Kanzenze, niyo abantu bamenyereye, ibihumbi bigera kuri 40 bya cubic meters, ayo nayo akaba amazi amwe 30 azaza muri Kigali, andi 10 akaba azajya muri Bugesera kugira ngo akemure ikibazo cyacu cy'amazi. Ariko kandi hari n'indi mishinga uretse mu mijyi gusa nanone irimo ikorwa. Hari imishinga cyane cyane nka Gihira ku nkunga ya Africa Development Bank, nanone ku bihumbi 15 bya cubic meters by'amazi azaba agaburira Rubavu. Akaba hariho noneho no kugira ngo iriya miyoboro minini cyane y'ibirometero birenga 1000 nanone birimo bikorwa kuri uyu mushinga muri secondary cities ukoresha eshatu zose. Ahangaha n'akazi kari hafi gutangira. Hari umushinga wa Moya Water Treatment Plant, urwo ruganda ruzaba rutanga amazi agera ku 3000 muri Rusizi. Hariho n'uruganda rwa Ngoma Treatment Plant ruzaba rutanga 12 cubic meters muri Nyagatare. Hariho Muhazi Water Treatment Plant ruzatanga 10,000 cubic meters muri Gatsibo na Kayonza. Hariho na Sake Water Treatment Plant izatanga 6,000 cubic meters bijya Ngoma district. Hariho na Kagaga Water Treatment Plant izatanga 9,000 nabyo bizaba bijya Muhanga na Kamonyi. Na Busogo Water Treatment Plant nayo izatanga amazi angana na cubic meters 12,000 izaba bijya Ruhango na Nyanza. Hamwe rero na Mushogoro Water Treatment Plant nayo izatanga 7,000 cubic meters ku munsi muri Karongi na Rutsiro. Ibi byose rero bikazajya bigenda bishyirwa mu bikorwa birangira mu bihe bitandukanye, ariko umushinga wanyu mukazarangira mu 2024. Ahangaha kandi tukabona ko habayeho inyigo ireba master plan y'amazi mu gihugu hose. Ubu ngubu irimo irakorwa na kampani y'Abataliyani bita Roti Ingegneria, yo izarangira muri uyu mwaka mu kwezi kwa 10. Hanyuma noneho agakurikiraho indi study ya master plan ya Kigali kugira ngo turebe ibijyanye n'amazi, amasoko ahazava n'ibizaba bikenewe byose kugeza mu myaka 2050. Ibi ngibi rero bizadufasha kugira ngo noneho planning yacu mu gihe kirekire mu mujyi wa Kigali ndetse no mu gihugu hose tuzabe tuzi neza ibigomba gukorwa kandi bikorwa hakiri kare, ntihazongere kubaho ibura ry'amazi. Ibi bizadufasha muri planning process. Kuri ibi rero nagira ngo mbizeze yuko ibishoboka byose leta ikora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda bose, inganda, ibikorwa byose by'amashuri, amavuriro n'ibindi, kugira ngo bose babone amazi ahagije, dushakisha amafaranga imbere mu gihugu ndetse no hanze. Nagira ngo nyakubahwa Prime Minister mbashimire, ariko nizeza abanyarwanda yuko ikibazo kijyanye n'amazi leta yagihagurukiye gukora ibishoboka byose kugira ngo gikemuke. Murakoze cyane. Nagira ngo muri uyu mwanya nyakubahwa Prime Minister munyemerere kugira ngo mwageze ku banyarwanda ari abari hano ari n'abandi batari hano ijambo bageneye ry'uyu munsi. Murakoze cyane.
Honorable Ministers, Your Excellency, the USA Ambassador to Rwanda, CEO of Kerrigan International East Africa and Central Asia, government officials here present, our development partners, distinguished guests, good morning. It is indeed a great moment for me to join you today at this official inauguration of the new Nzove 1 water treatment plant and the upgrading of Nzove 2. This inauguration is yet another milestone in our vision to scale up clean water to all Rwandans. I would like first to acknowledge the role of all government institutions and our partners for having made this great achievement possible. I want also to thank Kerrigan International East Africa and Central Asia that implemented these projects. The inauguration of the new Nzove 1 water treatment plant and the upgrading of Nzove 2 are a major milestone in providing access to clean drinking water to our citizens. This is very important for the residents of Kigali city who have been experiencing the shortage of clean water, especially those living in Nyamirambo and Gikondo sectors. As I have mentioned, our ambition is to scale up clean water to all households. In order to attain this goal, the government will continue to increase its investments in the construction and extension of water supply systems in the city of Kigali and other cities. This requires the involvement and the commitment of both government and our development partners in the water sector, as well as our citizens. Banyakubahwa muteraniye hano, batumirwa mwese namwe Abanyarwanda mwitabiriye uyu muhango, nejejwe no kwifatanya namwe muri uyu muhango wo gutaha uruganda rushya rw'amazi rwa Nzove ya mbere ndetse n'imirimo yo kwagura uruganda rwa Nzove ya kabiri. Nk'uko byasobanuwe neza rero, Nzove nshya ifite ubushobozi bwo gutanga amazi meza angana na metero cube 40,000 ku munsi. Nzove ya kabiri nayo yiyongereyeho metero cube 15,000 ku munsi. Ibi ni igisubizo kuri bamwe mu baturage bacu batuye umujyi wa Kigali batajya bagerwaho n'amazi uko bikwiye. Ndashimira rero inzego zose zagize uruhare muri iki gikorwa cyo kubaka uruganda rushya rwa Nzove ya mbere n'icyo kwagura Nzove ya kabiri. Uruganda rwatashywe uyu munsi ndetse n'urwaguwe zatumye ubushobozi bw'amazi agera mu mujyi wa Kigali ku munsi bwiyongera ku buryo buhagije, nk'uko Minisitiri w'ibikorwa remezo amaze kwisobanura. Ugereranyije n'amazi akenewe ku munsi mu mujyi wa Kigali angana na metero cube 143,668, biragaragara ko ubundi abatuye umujyi wa Kigali bose bagombye kubagerwaho n'amazi. Gusa ariko siko byari bimeze, kandi zimwe mu mpamvu z'ingenzi zibitera yari imiyoboro y'amazi mito kandi ishaje. Ikindi, izindi mpamvu ni uko abatuye Kigali bagenda biyongera ndetse n'ibikorwa remezo bikenera amazi bikaba bikomeza kwiyongera kubera amajyambere y'umujyi yihuta, ari nako tubyifuza. Uko kwiyongera rero twifuza ko amajyambere y'umujyi ntikwagiye akenshi kujyana no kubikorwa remezo by'amazi byongerwa, kuko kubikora bisaba umwanya munini. Mu gukemura iki kibazo mu buryo burambye rero, nk'uko byasobanuwe neza na Minisitiri w'ibikorwa remezo, hatangijwe imishinga itandukanye yo kubaka, kwagura no gusana ibikorwa remezo by'amazi kugira ngo amazi agere ku baturage bose. Iyi mishinga irashimangira imbaraga nyinshi guverinoma y'u Rwanda ikomeje gushyira mu bikorwa byo kwegereza Abanyarwanda bose amazi meza. Muri gahunda twihaye nka guverinoma,
dufite intego yo gukora uko dushoboye uburyo amazi meza agera ku banyarwanda bose. Ibi bizagerwaho hubakwa kandi hanasanwa imiyoboro y'amazi yo mu cyaro, yo mu mijyi mito, mu mijyi yunganira Kigali ndetse no mu mujyi wa Kigali. Hazanongerwa kandi ingano y'amazi atunganywa ku munsi. Kugira ngo ibizagerweho birasaba uruhare rw'inzego zose, harimo abafatanyabikorwa mu iterambere bakora ku rwego rw'amazi ndetse n'abaturage. By'umwihariko icyo guverinoma isaba abanyarwanda bose ni ukurushaho kugira uruhare mu kubungabunga ibikorwa remezo by'amazi no kuyakoresha neza. Barasabwa kandi kongera ubufatanye mu kurwanya ubujura bw'amazi kandi bakajya bishyurira igihe amazi baba bakoresheje. Abagiranye na WASAC ndetse n'uturere amasezerano yo gucunga amavomero rusange bakaba tuza neza inshingano zabo, turabasaba ko bagomba kuvugurura imikorere yabo. Aha tukaba tugira ngo twongere dusabe inzego z'ibanze kujya zikurikirana imitangire y'amazi, hanyuma zigahita zisimbuza abashinzwe amavomero badakora neza. Aha rero ndagira ngo nongere nibutse ko abashinzwe amavomero batagomba kurenza igiciro cyashyizweho ku ijerekani y'amazi. Icyo giciro kirazwi kandi kiba cyarumvikanyweho. Mboneyeho no kwibutsa ko abazazamura igiciro bagomba kujya bahanwa bikomeye kuko baba bavutsa abanyarwanda uburenganzira bwabo bwo kubona amazi kandi leta yarayabahaye. Aha rero mboneyeho kwibutsa nanone nkomeje ko aho bizagaragara ko ibiciro by'amazi bicibwa umunyarwanda aho yaba atuye hose, ibyo biciro bikagaragara ko birengeje ibyemejwe, hazajya habanza kubazwa inzego z'ibanze zitabivuze ngo bikemurwe. Aha rwose turakangurira ubuyobozi bw'utugari n'ubw'imidugudu gutanga raporo ijyanye n'aho ibiciro by'amazi binyuranya n'iby'amabwiriza barashyizeho, cyangwa se n'abafungira abaturage amazi kandi amazi ubwo yatabuze. Inzego z'ibanze zizakomeza rero kumva ko iyo leta iha abaturage amazi nazo zigomba gukurikirana uko asaranganywa ndetse n'uko ibiciro byubahirizwa. Mboneho kandi gusaba abashinzwe water board ziba zarashyirwa n'uturere akenshi ko bakomeza kuvugurura imikorere yabo, kuko hari hamwe na hamwe byagaragaye ko bafungira amazi abaturage bitari ngombwa, ahandi bakongera ibiciro ndetse hakaba n'aho bagaragaza imikorere mibi isa naho irimo ruswa. Aho ntabwo ari henshi ariko hari hake byagiye bigaragara, ariko tukaba twifuza ko naho hake bitakaba bigaragara. Ibi rero bikaba bigomba gukosorwa aho byagaragaye hose. Aha kandi nkaba nibutsa abakozi ba WASAC ko bagomba gukomeza kugaragaza ubunyangamugayo, kuko hari bamwe na bamwe byagaragaye ko bagira uruhare mu bikorwa bidashimishije. Abo nabo ni bake cyane kubera ko ubusanzwe nk'uko nabivuze abakozi ba WASAC bagiye bagaragaza ubunyangamugayo mu byo bakora byose, ndetse n'ibikorwa bitari umunsi bakaba baradufashe kubikurikirana, ariko abo bake cyane bashobora kubangiriza isura badufashe tubakosora. Ntabwo rero nk'uko nabivuze ari henshi, ariko hari aho bamwe muri bo bafatiye mu bikorwa nk'ibi. Nkaba rero nkomeza gushimira ubuyobozi bwa WASAC, nkanashimira n'ubuyobozi bwa Minefura bakomeje gufatanya mu kurwanya iyo myitwarire mibi ya bamwe mu bakozi bakeya. Ndagira ngo rero nongere kwizeza abanyarwanda ko guverinoma izakomeza gushyira imbaraga mu kunoza serivisi z'amazi iha abanyarwanda. Ijambo ryanjye rero nifuzaga kurinira aha, nkaba nongeye gushimira inzego zose zagize uruhare muri iki gikorwa cyo kubaka uruganda rushya rw'amazi rwa Nzove ya mbere no kwagura uruganda rwa Nzove ya kabiri. Nshimiye kandi namwe mwese mwitabiriye uyu muhango, mugire umunsi mwiza. Hanyuma muri uyu mwanya rero nkaba ngira ngo ntangaze ku mugaragaro ko ifunguye uruganda rushya rwa Nzove ya mbere ndetse n'uruganda rwaguye rwa Nzove ya kabiri. Ndabashimiye. Murakoze nyakubahwa
Prime Minister umuhango uruteranyije hano urarangiye twagira ngo tubashimire cyane ubwitabire mwaduhaye natwe tubijeje gukomeza gushyiramo imbaraga uko Imana izadushoboza kandi tuzabishobora murakoze cyane umwanya twabaherekeza ndagira ngo nsabe abo dukorana ngo duherekeze abashyitsi bakuru murakoze cyane